nyine ni imiduri boys back again. Yeah. Kabisa, good performance, as you see. Thank you so much. Good, Kabis. Hey, ariko ndabona mukiri ready banza ndi kubakonjesha. Cyane. Ndi kubakonjesha. Let's go. Mubura ngura bahika, ni wawe sisi chawuse, shiriyo ni banu.
kabisa. Thanks kabisa kuri show muduhaye ehwan. Yari neza cyane. So reka tubashimire rero tuzasubira ubutaha. Sawa akoze kudutumira. Ubu nubwa kabiri ndakeka. Kuba mwongeye kudutekerezaho. Buriya nuko ehwan twara abafana bacu barabakunze cyane bya hatari. Baranabikunze cyane. Barabikunze cyane. Ehwan nakagaruka ahubwo. Ubutaha nabwo ni show ubwo twika twimanukira ajya mwebwe ngo ntago mumanuka mwebwe mutwika muzamuka gahundi ubwo ni ukuzamuka sawa reka tubane rero ubu twabanye muri no show reka mwibutse gukanda subscribe like share and comment dukomeze kubana mu biganiro tugomeza tubategurira badukeneye kabisa dufite nimero ya telefone igendanwa dufite imbuga zacu yego urubuga rwacu ni umuduri boys yego ya YouTube channel yacu ni umuduri boys Facebook umuduri boys Instagram umuduri boys ya tukajyana nimero igendanwa udushaka kudugitekerezo cyangwa turaza kuyibashyiriraho baraza kuyibona kabisa yewan umuduri boys ubakeneye ukabahamagara mugatwika mwimanukira cyane muri ivuguruje sha oya muri ivuguruje gaski mani hore oya gahunda twebwe twaye kubwiye gahunda yacu twaye kubwiye ahubwo uratuyobeje eh narimba yobeje mwege mutwika ni hejuru cyane